Twenda kushimira bwana mukuru w'igihugu akuturinda akaturundarunda umutwegese tukamushangamo. Twenda kushimira Nzweji yombekirwe kandi yitwaga kandi kutweka rwawe wizana gushimira. Kushimira n'ingabe yatugaburizwa yategekanisiza abasinzi Michael abaparisegi abafatanyije na bwana mukuru yoneze mu gihe twabaganaho mukama kushimira umugisha wawe ukize Burundi kandi twakarira no sesima yo Kristo mukama wetu cyafatiwe na mwana na mtoto. Mwebare kunonga nengirango haza nonga abarya harubajwe mwebare kunonga munonga abagenyi bakabanjire bayarandura kandi baza kwata ikindi tweka bakore mu kereziya azashana tubakira munonga bija kwasana Fredi abagare munonga bari gukachumba twabanjire twatabine abone byo kugamba kana abeyandi umugoro gumwe kureba abe na 00 leza zebitoke kaje kwaye kutana abo bana no batanga kushima amazina Jacinto Mchara Kamara indiga Kasumba hika Kunjiro Paris abana binija nabo bimuke ubarebe abo ijana baba Kashumba muke tubarebe. Okay. Umwanya ugu ingeza kubanjira ngo bina mutibare juru ana akashina jonga cyabura Abraham ngefungi bine sabisi ezishime kuzama abone bitaga misa yabo y'urujungu deni twagira amashomero secondary school mpango yanda kibare ni kabantu areka ngekumisha nabandi na primary school zi bakashojwa iyo mukubiri n'abandi cyo abantu bakwikaho uhereza wa primary za private nazo ndiho no clinic no bonike ubwo operation ya ndwari 12 anda bana nego binji umushange family mini nk'abana 10 12 munana abiri. So binabantu mungu kuya obate abantu bamwe batahamo abandi batavugamo abandi yaje so tune program ya makakuteka abinjara bina abortion program turagira desire mashi watu wabukuga ibyo ngeyo problem zilionke bashazwa ya problem yo kushuma nina mbona kantu nje na kunge mbuzi ba ko bazi mana tume ko bazi so bazi ni nafuta kwa nini mkazi msijaza wasi ubumwe tubwine tungane tubugwanirira abo kwa tukabaho naturally wasi tubugwane siriza kwegesa Kristo mutena turi bamwe kandi tena tujyempunye ingana na murembo buno munyarwanda umukuru buno mukongo ibintu bihamwe mu kereziya umuntu yakoresha bintu mugambire unga yari murunje nabwe twabigamba tujya tukamukuzakuza munonga unga zijyamwanya buri muntu ayine chance yo kuzira mu kereziya kwishongorage kandi icyo kuyango bari free nabo batwita batugo kutemerwa kwabo abone kwa yezinde rija competinga basinga ryabo ungaje bane ndebishonje byarahanga. So ebindi turageyongera tugendera kubakira umwanya wo basacerdote abasista n'abandi barwa Kashumba abarigo mu mahikago ikuna mugaga mwena turi hamwe tugendera mu Kristo kuze zakoze sekani morosi mwebare munonga uba mu kitaha tukireba wa mukeshongora azamaroka
Yesu nabakunda. Rero twaza kurira speech bimwe bembezi wa kwaya St. Mikaire na tumayise byapayeji. Rero kandi karaheze tuza kureba birakoze. Toise mukama Yesu nabakunda. Reka mbashabe tubatereho mu ngaro nyinshi. Hariho ndijo ntendekire niwe mukuru wa kwaya nishaba ngayijaha abo kuba naza kugamba ibyafaye byakwaya konka tinye chairman wayo konka ndio muhabuzi wayo mwebare cyo kubanza nitsima mukama ukiturinzire okumara imyaka eki kwayeji kuko MC yagamba imazire ikatandika 1998 nyawo kujijoininga ninga agizamo umwaka w'2021 ati namarame imyaka 2 cyo kubanza nitusima mukama kwayeji katandika y'inabantu bake konka ikiri kushemeza twinemo enganda nyingi amahanga mingi twinemo abanyarwanda abarundi abakongomani nangwa n'abanyankore nabo tibizireki omukwayeji tubinemo nicyo rukurebera omukwayeji twishongora endimi zone ururimi rwono ruri kubaho nitekwa kugeza ngo twagira ki twarweshongora omubyezo ninyenda shabe mugumizemo mutukwasi terero hango mu ngaro watwisa irizoba mukwaza kino rwanda tubeduta kumanya ngo ikintu tuza kukika konga kwa eji tugatandika turi bake konga nitugezaho okutendeka abantu omukwatirine no gukora tumanya kuhinga buri kimwe cyona nitukikora tugatandika turi bake nitugezaho nenze ni ruhangumize no kutereza amani ko kubaza kugira ki okombeka ninga no kugumizamo nebyuma enjeje muri turimo okujombeka kuyikaha ikatutwara miliyoni ati yayishyize miliyoni 12 n'emitwaro 50 kandi tekaherira tukagimazire tiro dushaba ngo tugumizamo uza tunga usista kwa sista mutoni denaho tugumizemo nitushaka mukama ngo ngatugumizemo tuwere agumizemo kutuwera twayagire cyetango cyo kugira ngo nitwe tureba za kwaye zindi zikwateje shongoro baza TV beshongora tureba abandi kuko nitwe tugira ati ntwiza kwireba ryari ninga nabandi baza kutureba ryari konko bwire ni bwobo nibo bamwe bo muri kureba nitwe mukama kachitukorera tukabasa ta ibyeshongoro byitu mu video nati ningira ngo ensiona iriho ni tureba kabiteka ahari YouTube abari kubyenda na munonga hati muza kubisanga ari YouTube no kwandika ikigambo St. Michael kwaya na Chifari ahibyesho ngo no bagira ki aho nuza kubitunga. Yesu nabakunda bwe no mu bugufu nabanisha ngo manze mbanjurireho Chairman bakwayeji uwangira mu bigeri ona abashite gutendeka nawe ngabasha kugumizamo umurimo go mazire imyaka 15 n'inkora isaba ngayize mu isaha nawe abanze abare mu murebe ubwo niwe Chairman wakwayeji nyawe ryo muhabizi deni nisaba kachiko kona mwemereraho muri muhubire abantu abo kwija kutukwasa umukoroko aho muri akachiko kona mwemerere komite abagize komite muhubire abantu ejo niyo kachiko kakwayeji shaba mwena ko mwija twasa umukoro mugumizemo mutukwase omunshara nango no mu bikorwa
abo batwine umujinya go kugira ngo twena ngo tugumize mati tubasize kusoza ibyeshongoro bina kandi twena ngo twijuze sigiyo na ibyeshongoro 12 rero naho twende mikono yanyu mutuyambe mutukwase tubase kujuza CD ibyeshongoro 12 omubyezo bike nabanisha perezida abo chairman abase kwimutsa umugore witu Sister Mutoni mwebare munonga ngire Kristo ndabanza kubashimira mwese ababashe kugera hano kuri uyu munsi abashitsi bacu bakuru abapadiri mukama nabakunda ingamba bingi uko umkuriro bwaha ebyatugambiraho wayahi yatandikire nahi yakahati ni kuba kutari murimo gorobe ingashite gwanguhi konka ekitu kukira kwetaga nishara za buri yomwe wori yaha wori kaye ahora ikebona gumana utishuka mukatwera ishara kugira ngo twikabye shongorebi n'ekintu cyo gusera twantumanya ngo n'ebintu byangu ikonka uza kubikaho tibituberire byangu twina abana bato mukwaya harimo abakuru harimo bacarananka bashijananka ngo kugira ngo tunga kasenze ko kuza kweka kintu cy'uronke cyo kwetaga twenda munonga tukushabana n'abazere abariyaha abe n'abana babo mukwaya ntwasa kwisiyo bwire shanga twahitaga kugira ngo umwana yatwamutuma akasento muka cyabireho ko kumuturana mu gukora mutija kutwe kwemurugwenya gusente za tukabya nite tugumana tugezaho koko tukubasa kugira ngo tukunde twike aha birungi tukushaba no kugira ngo n'abana abandi muka abatakizira mukwaya kwija kutweyungaho tugumize mu gukora umurimo gwa Ruhanga umuriyebye koko banshaba mbigufu twahise mukama ati twe twana tugamba nk'abasaza ba Mutoni ariko hariho ababyeyi biwe twatwenzire ngo hariho abazirebeye ntenda ngo nabo tugire tubakwasa akazindaro nibo barabase kutwimukiza umugore wito Sister Mutoni mwebane magaraganje gona amina nete twemerera aha twakora chance yo kwemerera hano nk'abazire ni nsima faza witu bwana mkuru wa hanoya ni nsima abafaza mwiza mwese mwena n'abasista n'aba Mutoni si njo wazazi yake. Mutoni tuliishi pamoja, alikuwa Buhungiro akesoma, akaenda Katukuru akesoma, akaenda kwa mapaji mingi Mutoni akesoma na iko na utaratibu. Akabali no rukundo, akabali no mujinya wo kukora echari kwenda cyo mukamari kumukorera. Asa Mutoni tuliishi naye, mimi ni mama yake na Mutoni, yeye mzee ni baba yake na Mutoni. Tuliishi naye mahali kwenye alikuwa nasomea na nikingali na uwezo si agonjwa sukari, nilikuwa nikifika kwenye Mutoni liko nasomea kwenda kumwangalia. Mutoni alisoma mzuri, akisema mama mimi nataka kuwa sister, nikisema bakaka yako banasema batakuwa padiri lakini siyaona padiri. Mimi nashukuru sana kuona Mutoni amekuwa masere, njo bikira, njo sister kwa uwezo wa Mungu. Yenye nilikuwa sijui lakini Mungu aliitenda akewezesha Mutoni akesoma amekuwa sister. Yeye kama mzazi yako na bakaka yako na badada yako wote biko hapa. Fasi Maruhanga konko mwana na wabashe kugamba hariho kishongoro kuri Nyangore Kagamba mukama nimbo
abaturage bari n'abanyarwanda barahari na Ruswahili uruzajya ruza niko nzajya mvuga. Mbere na mbere ndabanza kushima Imana. Mimi nashukuru Mungu sana sana. Mu Ruganda bagamba nibaza Katonda kubi icyo yankoreye akampa ubusista sinjye wari Murundi sinjye wari usanide naye yandonda iyo yona nantwara kwaritariye mukama mu muterere mu ngabo aba banza kwibare Bulunga. Amin. Aba sasa nawe ni kwibaza Bulunga ukunze kwibaza faza Alfred nawe ngaturaho nawe nkagenda ibanda hari faza barurwire ningenda kumurwaza bisangayo faza Alfred nawe ururi Murundi faza ni kwibaza amata yo wanguriye mukamaguvugisha naruka hano ningenda Kampala ngenda mu sista abasista abana basanga na Rukorongo banyaniriza Burungi ba mama mwibare Munonga ngera nibaza abazire bange aba kabani imfura hano nabo nagira icyo nkora kibi nk'umwana bampabure bangambe mutonore no kuba umwana Burungi sinigeze mbagambira ngo ningenda mu busista uwo nagambye nifaza Steven nawe njya gusimburiza ubirya kabatariho nasibuye abari nawe nimbagamba faza naza mu mugambire nkagenda mu busista ko namazireyo nk'imyaka 3 faza yaza nasangayo na Rukorongo nambuza ukagenda uta ahubwo faza nge mukama akanyita nagenda ndakukurisa ubusista ningambi cyo gisoboka muri impunzi ndi muri na sente tujya kugikora dutya tujya kukwatagana n'abantu bakumanya ubagambe tuyenda tukwakire ryari n'ingamba izoba ry'abajurisi twabitegeka kusimu bangamba hati wigambirire bwana mukuru namutereye isimu bimugambira bwana mukuru dusaba gusomera misuko ibiro bishatwaga faza yangamba karibu sana ningamba bakwaya ndi faza yagira ngo karibu sana bashemererwa Munonga hariyo abazire bange buno mama Brenda na Rukoronga hondi naburira najya kawunga Munonga muterera isimu ngamba mama Brenda namenye icyo nenda kugamba imodoka niza mu Gasheshe ndeba amatoki ya Gareta mama Brenda wibare Munonga mama Brenda n'abana hati mbita barumuna banjye n'abakuru banjye nimuke babarebe abantu bona bo muri kureba abantu bande n'abamwe abandi twavana nabo sinkagamba burumwe naye burumwe we namwibaza mwibare Munonga icyo mwakoze abampayo ku gasente abampayo musara abampayo buri kimwe mukama bampera umugisha ati mukama nanjye icyo yanyitira nisara gushabira abo bona abanyambye nanjye nibwo muri mu ngora nimba shabira Munonga kubw'ibyo uyu mama ari n'abana basenda kukurisa ubusista n'ingambi cyo gisoboka muri impunzi ndi muri na sente tujya kugikora dutya tujya kukwatagana n'abantu bakumanya ubagambe
ntuyenda tukwakire ryari n'ingamba izuba ry'abajulizi twabitegeka kusimu bangamba hati wigambirire bwana mukuru namutereye isimu bimugambira bwana mukuru dusaba gusomera misuko ibiro bishatu twamucaga faza yangamba karibu sana n'ingamba bakwaya ndi faza yagira ngo karibu sana bashemererwa munonga. Hariyo abazire banje buno mama Brenda narukorongaho ndi nahurira najya kawunga munonga muterera isi mugamba mama Brenda namenye icyo nenda kugamba imodoka niza mu gasheshe ndeba amatoki yagareta mama Brenda wibare munonga mama Brenda n'abana hati mbita barumuna banje n'abakuru banje nimuke babarebe abo naturaga nabo tuganira tukakinaga munonga je nakundaga gukina agapira kuririmba no kubyina mu kirimi bazaza thank you very much. Abandi mwena nimbifuriza imigisha ya Ruhanga. Mwana wanje kandi murakoze kumusendekeza abasista mama we humugaburira Imana iguhumugisha itagabanyije kugira ngo ukomeze ugaburira abandi murakoze Imana ibahumugisha mwese. Amina. Kugira ngo nk'umukoro n'ubundi uteguye Sister Ayaruga Higuru yaza kwemerera bakuru be nari barumuna be mukwaya bamuhereze birabo banywanyi be tumuhereze birabo twe n'abaryaha tumuhereze birabo. N'ekintu kikuru munonga sanga ngo kwaya yatangiye nk'uko muyizi igeze ku rwego rw'abasista mu minsi ya vuba turenda kwakira abasaseridoti. Ni ikintu gikomeye ntimugifate nk'ikintu cyoroshye mpunzi mwe nanjye ndimo ntugifate nk'icyoroshye impunzi kujya mu bihaye Imana. Ni ikintu gikomeye wowe wari uzi ko gishoboka wasanga utari ubizi. Uyu munsi ugiye kugezaho ku macupa 2 wari bumwe uhereze Sister Mutoni ikirabo kandi gikwiye uko uzohereza nyoko bukwe yaje kugusura ihene aba ari nakureba yuko data mukuru Imana data mwana Roho Mutagatifu yatwereje Sister Mutoni agiye guhaguruka noneho tumuhe ibirabo. Ubwo mbere y'ibyo byose turaba twitegura ugenda upfunyapfunyuraho ushyira ahantu uri bushyire tugiye kubanza gushara umugati kubera yuko barampawe barambwira ngo wasanga akabasha utaragategura neza. Akanya gakurikiyeho nako gushara umugati turayorwamo na Sister Mutoni mwe bari munonga. Rero hariho bagenzi bitu ubwo muri imwe tugura ubusyo kuba byayamba babushara nareba ngo tugwitu mazima mwaza kutugurira ubusyo azabuza tekereza tuza kubaza ta uwo muri Nkagambe
ubuse twagwetiza bantu mwe mutugurira ubusyo kuba twagwetiza ubusyo twagwetiza abantu mwe ubusyo twagwetiza azati rero turya amugati kandi ubwo njyanye umusyo bariho ntibakumbuza ko ntanagwetize rero Sister Mutoni ariyo nagaburira family buryo bumwe naza kugenda nakora nko aha mugati nariho mwana w'umunyadini kagunuzire rero Sister Mutoni Diana we wari munonga aza mwana w'umugati w'umunyadini gunuzire wowe utariyeho kibyo mbahaje ko hari Sister Mutoni ugumye ukijwara umanya ngo ni kwaya Mariko n'ingane banyanya bawe n'abakuru bana barumuna bawe bakure kijware we bari munonga Ingia, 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 we mmoja wa kondoo. Ingia, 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 we mmoja wa kondoo. Wapadiri wanaingia na wewe uko wapi? Nawe uko wasista wanaingia na wewe uko wapi? Nawe uko wapi? Ingia, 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 we mmoja wa kondoo. Echo nareterako kishongoro no kugira ngo Mutoni yataha omuntamazaro Mutoni yataha mu bibembezi b'umuryango wa Kiliziya wo kwibembera abandi mwebare mwebare abazire bariho bamuhereza ibiraho n'abandi twene tubitekanisa turya mugati wogo nako turye kuri uyu mugati natwe dutumye kuri uwo mugisha abana bacu nabo bazabasha kugabana nabo bazabone kuri iki giconco nk'icyo Sister Mutoni yatunze cy'ububikira uvuga ngo rero buri wese ni karibu icyo wateguye uze umufate mu ntoki ufata no ku mugati wakira urya ku byiza nawe uri gusangira ku ngabire yatunze y'ubusista nawe buri wese uko wateguye nangwa wumva uko ugomba kumushimira ni karibu umwanya no wanyu katugumize
mwebare munonga mazima wo mwiha ama bongere Sista Mutoni itweka yakamara ntukunda munonga twino kushemerwa bwijobera kuretwika mukoro gwa Sista Mutoni. Sista Mutoni kiyatugambire twagira ngo mwe nitwekeka na watugambira ntukoraje konka twagira bwese no kushaba kugira ngo ruhanga zizoberi ije tusemerwa mukoro umwami yabasa kubaho ngiro gambere na uno ma program ze ni nyingi konka yampemba haseji ngo akora asangamu ukamusimire nebyakozere byona umusimire nebyo mukama bampero mishi mwibare n'abandi batagize umwanya wo kugera hanga n'ushaka kuvuga ku muzindaro turawumuhereza abashe kuvugiraho kandi buri wese nahagurukaze asuhuze muto n'utahageze afata kuri iyi keke no butafite iki ushyira mu kiba ariko umusuhuzeho basi twasabaga ngo nabwo tugumisemo muhaguruke mwese buri wese utaje kumusuhuzaho buri wese amukore mu ntoki kugira ngo uwo mugisha nawe ugendane ushaka kuvuga nawe turamuha akazindaro tugumijemo ndumva Sister nawe ugaruza akazindaro deni kagira iki gashima abantu Zeki ibyishimo ikizika kirebaga ibyishimo ni byinshi nimbibaza mwena umukama bampera umugisha ikindi icyo ninyenda kugamba ni kubazire abazire mbasaba bumve barumuna banjye mubambe mbatware mu busista nisaba nanjye hano mu parishi yitwa ya Nakibare ngire munonga mwibare munonga mwibara bampasire mu ngaro aho mwihire umukama agarureho webare Sister Mutoni reka n'ikindi ekikwatira nene byeshongorebi cyaba cyangurukaho gake tukabani tuza kwishongora mu parishi ya Kakoma turya beshongozi 55 turyo mu motoka ya tipa konga ko twayikireka hirimbi emotoka yagira kiyagwa enziga zaja yiguru nanye nkaba ryo mu misho tikumanya uko narugiremo nanye nanka hutara habusa konka mukama kagira akatuyamba akatuwera twe no mukwaya tukarugamo twena turya bahurire bamwe bakawuturaho konka ate bakagira bakakira ate mu cyeshongoro kimwe ko muriza kwa ni mu kireba harimo emotoka yakoze accident nitwe ako tukakatamo kugira okwizuka ningana buri biro 30 zo kwa munana nitwa nitusima mukama aho mukama yatwihire abo kuba tukakira butandu twena beje kwaye kubita kiriho konka mukama katugirira imbabazi mwebare mazima mwebare munonga kansubize akazindaro MC konka kindi nanishaba abantu mwene abarya abari kwenda kugumizamo ngo ibikorwa bya korali bigumizemo bije imbere ko mwatuba hafi mukaduhereza amaboko mugani nango imikono yanyu kugira ngo tubashe kujya kwamamaza ubutumwa bwacu tubishishije mu ndirimbo buri wese uko yabasha nango uko yashobora yaje genda tugeraho gake gake kugira ngo tugumize n'izindi ndirimbo zacu ntiduhagarira hangaha murakoze mazima mugaruka mu batero mu ngaro hariwe ngare zindi ngaruza beshongozi ututerere cyeshongoro rero nitwe zinasi nebo nareba ni mugira muti konkanye ubete kubimanya wezanye ndagende nimwemo tugende nimwemo mu cyeshongorecyo rero kandi cyeshongorecyo ni kiza kutisya aha mukoro ogwamani ogwo kutaha kibo ko kuyamba kwa yeji mazima kaba kweta umukoro ubwire bwingi no twera kama nabakunda amazina mugamanyire Stayimake Nyakatu gusama cyane organa Korongo Kampala bafada baitu abazeye baitu umugore
basisita abaseminariyo abakristu mwena yoni ngamba tinye mother general kandi tinye sister mukuru konka ndisiniya yababona ninye n'ababantu zo mu Kigombe ababona bakashangaye babakira ati nabo n'abantu bakuru mu Kigombe tubebaza mnonga kurera mutoni yembere mwebale mnonga kurera mutoni bafara naimwe abakristu n'abazere baitu mukarera umwana murungi mnonga ntumukunda mnongo mu Kigombe kandi mukamwegesa edini mwamwegesa okukora kandi aine emico mirungi mwebale mnonga itu akigambireho kake batweta aba Samaritan sisters umusamariya umurungi kikatandukwa Kardinali akafa bakana bamweta Manuel Nsubuga bakamuzika hariya hituri hitutaha na Rukorongo ntibamuzike akatitandika shanju na munana ito inyowe ndio wa munana oko seti ya munana akatitandika habwenki akubakareba abantu ba Uganda nababonabona abakaikuru abateine bantu baba bahurireho mbwene omuntu kuzo nari mukyaro nari mu village ateine bantu iyabarebere kantari k'Ekigombe cyo Musamariya omurungi abantu beijana Rukorongo bafaza nuba kubareta n'abantu abandi atitwe basista tubakira tuine bakozi tuine bantu bakutwatsa kugira ngo batukwatsa bitubashashora ngaho tuwero mumane ngwajya hansi nitwe tukumuhindura umutwaro mwibaro muhe byo kuriya tugira abakozi ati Kardinali nicyo yagize kayamba abantu abo nabo baza kufa afegera n'amanyagwayi n'abantu ati nicyo Kigombe cyeitu nicyo tukora mwareba omuntu kunu ateine bantu babo nango ateineho kati muja na Rukorongo n'umushaba nani murabo mubafada banyu bwana mukuru abashomesa muja n'amabaraha ga LC agafara muja mushabiro mwanya babasa kugira ngo mutegereze hakuba myanya yitu inene mike nabagira mutegerezeho kake barebo wargaho ababeta umurete otine babo yafa tunika karahango ko bageta mukono nyo tukubatwara oyina babo yafa bamwakira ogo nugo murumo musabire gugumire yebona mumanyo umuntu orweiro ya hansi no manyo kuzaza bo umuntu oriya cyorobi hati no musabe sara zanyu mutusabire umurimo tukoze mutonogo akakoromba rweire na hati kuba muhindwire abarweire barra abakana akoraje munongo mbarweire no mutima gwe bwona nawe mushabire akoreje umurimo ingaro mutero abakurata genzire ntukura mutwe yabana numba amwana bakwarohereza senior 4 orabiregiyo himwireje na senior 6 no ndijo ine kosi yona yo kuteka sekuitare yo kushaho yo gwatika ntumutwara segura n'abandi ati ushaba mutwereza abana bakorate dayano nito tugenda tukora mutwereze y'abana nito tujya gushemero kandi mu mwatweka abantu bose atwabamanya mumbeke convent mutwete tuje kwija tubakwatse umurimo w'umwine mwebare munonga mukama abwo ntubenda muno kandi tubeine Kampala n'ahandi abantu abatari basista konkane betwa abasamariya barungi
bono batwatsa hantu batwatsa bata batwatsa kureto obiyambi narukorongo narahandi omumaka kwatsa abantu abo abateine orukubakwatsa kubaba mukunu neto ntubakira ebale mnongo mwebare kuba bantamire n'abarebere Rwanda kuriya bakaba bariyo kuriya ku ntara zira zegereye Kivu bakaba bariyo bakaba nibayamba imfungwa iki abatishoboye abakecuru nabo bitwa abasamariya beza. Nawe rero ntabwo ubujijwe nawe ubasha kuba umusamariya mwiza uhereye kuri bagenzi bacu abangaba. Hariho waba adafite icyo afite ushobora guhaguruka ukaraganisa akazindaro udafite icyo afite arakuraganisa wabandika agapapuro ugashyira mu kibo. nanyo mukuru indanagiraho agopa ko nanyine ko nakafaho ngomkate ndabasukurwa batagambere akurikira umukoro ugwakorwa nareba gwageza mu nshoza imbazo kusima kwayo umwanya mukumizemo rwato mukumizemo rurande nayiraganisa mitware 2 izo kugeta bagireta azabarekera yongera kubaga urwito rwanyu kumizemo rurande nani bigana bagenzi banje ngumwaka mukini inyango ko mukoro tuko kuzamisa uteka mbe mikono yanyu kireko ngo mukoro wagira mani twahongera urwito kugira uko mpimbo neza nabakunda ahande kama bagenzi kazindaro nakawe yambara archdiocese no mu izina ry'Eklezia Gatolika nkunda kubasima mweba no kurindo kwiceza kanye na ruhanga kandi nyine Eklezia kandi mawitwe bayongera kumanatonganira okusya itobaza kusya ambocero iturukorera hanga kunda mu izina rya Tatitwe n'irya Mwana n'irya